Nzakitwaza, nzakitwaza agakiza ki. Nzakitwaza, nzakitwaza agakiza k'Imana we, nzakitwaza, nzakitwaza, nzakitwaza agakiza k'Imana we, nzakitwaza. Uretse hasi man, bite byanyu, bite byanyu man? Izo ndirimbo muri kuririmba ari bwoko? Umva mbabwire man, aha ngaha turi kuririmba indirimbo z'Imana, ntabwo ni mu cyo mugende mugaswera, nimugende mugende. Komera none. None se man, kuki muririmba indirimbo z'Imana mwarangiza mukanatukana? Gaswera, wakomeje izawe, ibyo ndimo birakureba. Gatukuza uburari, turagutuka ariho dusahindiye. Ako man, ubundi izo ndirimbo ziranditse koko? Ibigoryi, uzi ko man, uzi ko igitabo bari kugisoma gicuritse? Wari wagicuritse se? Handitse ngo izabiringaniza, izabiringaniza, izabiringaniza we, izabiringaniza. Ese ni reba, nta nubwo banditse ngo izabiringaniza, izabiringaniza, izabiringaniza. Mayi nkawe hano ndumiwe, uzi ko banditsemo n'igiheburayo? Ni ibigoryi, ni amadebe. Reka tureke izi ngegera twigendere. Uriya we se ninde aje kugira ati? Ese man, mwagiye mwana ko mwatubangamiye man? Eh, salama bro. No, Umeze ute no, se? Eh, salama kinywani. Yego kiryango. Ah, yes bro. Ah, sari. Ah, umeze ute musaza? Fresh tu. None se man, ko muri hano mwese muri abashuti banjye, muri mu yihe mishinga ngo nanjye mushyiremo se? Aha wowe nta makuru ufite, hano turi muri sosiyete. Muri iyi keya ni njye uri kwandika, nawe uraza se ujyemo nkwandike? Kari 5 byonyine kwiyandikisha. Ariko mana yanjye we, wanyumve ukuntu ibihungu ari ibitekamitwe ngo biri muri sosiyete. Nikosha dusanze muri kuririmbira hano ku muhanda wagira ngo mwasinze, none ngo mubigize ngo muri sosiyete, muri keya, muri abatekamutwe, muri agahambiro. Twigendere, bakurya 5 byawe, bakurya ibyo 5. Nimugende. Ako man, shaka uriya mushuti wawe arakwanga man. Ufite 5 tukwandike ujye muri keya. Maze kwandika abantu bangahe se? Urabona tumaze kwandika abantu 98, harabura n'ujyamo tuba twanditse 99, harabara ubura umwe. Rero 5 byanjye mwabishakaga. Etu murakicwa n'uburoro nta 5 byanjye mubonye. Mwebwe muratuburira abantu ngo muri keya. Mugende mwambwa. Ah, nawe genda nta kintu ufite. Sha, ndabona uno muhanda wabaye danger. Sha, uyu munsi watubereye mubi tu, tujye guhigira ahandi, ndabona byanze hano. Ah, Salama salama. Bite umuhungu? Reba yisha iminsi myinshi wa kintu. Eh, bishishi cyane. Aha na hehe se man? Sha, ubu ngubu nari ngiye kugaburira amatungo y'umusaza. Eh, wageze mu matungo se? Eh, ubu ngubu niho niberera. Shagiye haye gucyagiye turi hehe za hehe, shagiye bamvunye urubavu mwana do. Bari banyishe mwana, turi gutuburira abaturage mwana. 5 mwana. Ko numva bikaze sha. Bari banyishe man. Wowe se man, wowe wabivuyemo se? Sha, njyewe naje kwivuna, nabonye biriya bintu. Eh. Ari ubugoryi man. Ariko uzatwica. Ariko ngo wabaye umushumba. Byatari man, Sha. urebe ukuntu mba meze man, reba Ah, nawe umeze neza mwana. Byatari bro. Yewe inkweto zancikiyeho, twaratuburiye amafaranga turayirira. Byagenze ute se we man? Sha, ni danger, umunsi wo gukora iki mwana? Byagenda guhinga. Sha, nakundi komeza wiyenge. Aba nta ntari turi kumwe muhungu. Eh.